Nyine yumve kwa hano ni mu rugo sibyo? Kwa gakiri. Ntutekereza umwanya munini. Usuko na kina sinzira. Kora byanyanze mu nda ndasohoka nyine ndaza ndabarunguruka mana we man uyu kipamagare nzakigira gute ku bityo rero ubwo umuntu aza gusura abantu ntibamwiteho Mbwira shaka winyicisha amatsiko ahubwo vuba twicara umbwire mbwira naragiye nyine yabiswe je nagiye gusura gakire mbwira nagiye kwirebera umuhungu ushaka uruta abandi naho uyu muhungu ukumva ibyo babandi babara Ese ubwo kawa agiye kumusura iwe mu rugo ubwo se wasanze hameze hate oya naragiye urabibona ko kugenda mu minota byari byananiye nije polisi uzi nyine ko tutari tubimenyereye noneho sasa ndagenda umva nsanga ubu yambaye neza burigitira pakiye umva irajwibwira sinaranyakira mbwira buryo kiyankunze ngiye nyine buryo kimwe nitwara neza ibintu byose nyine nzabyegukana ibintu byose byiwe nyine komeza umbwire se mwiza we nyine birange nyine turagenda tugiwe nyine turagenda tujya mu kumva nsanga nyine nsanga yatetse hari na fanta nyine ndumva byari umuriro nuseka ubwo se nyuma yo kurya no kunywa Panga kweri niwe mukobwa nabashije kubona ntutekereza umwanya munini usuko na kina sinzira we ni ukuri ku Imana pe nta kibazo nta kibazo waremera gukorakora nyine ntabwo nyine byari biri aho ngaho nyine yatangiye kunkorakora we nyine shara yamazeho gakeya mpita mubuza nyine numvise atangiye kumbwira nyine ibintu nanjye mpita nk'ubwenge nyine aho ngaho ubwenge nyine mbibye nyine nsanga n'amasaha yagiye mpita mubwira ati ngira ramutaye shara noneho wakubwira ngeze mu bwiwe bwambaye Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you?
uzajye untuma kurangura utamperekeje cyangwa umuburenganzira bwo kubona cruza muri patike. Ngaho ucuceka gucuruza si bya buri wese kigo ryo mwawe ucuruza kamana wowe ucuruza ngo ukagira ute yose ariko ngiye buriya ngiri icyizere nacuruza kandi nakimenye imbaraga zanjye zose kandi naguteza imbere nanjye nguteza imbere utugashyiramo imbaraga imbaraga sugira wowe wafata ibintu ukabishyiramo imbaraga nawe ubwawe nta mbaraga ufite Yewe papa, yewe mama, udafite umwanya wo kuba wakwivira iwawe, ushobora kohereza umwana iwawe, tukamwongeza tukanamwongeza bombo. Kandi njye nabibasha burya njye. Tuzaba nakumvisha. Uzabanza ujye guhamagara abudodere mwe. Nibabona ko uzabone guhamagara boutique ya gakiri. Uko gisa n'urutwe rubigose. Ese kutinjizyo kari? Ngiba sinayiza. Akibura mu maroko ko cyakinyagwa cyajyaga cyicara byibuza kikamara n'irungu koko yo papa ajya bikwitunajyaga mbona nkabona n'umwanda birambangamiye ndimo ndabikumbura kabisa cyaburya nakitagira umumaro asubiye giye koko inzara nanjye sinabyitekera Simana yambabariye wenda akagarukara ndabibonye pe igihugu cy'impumyi ijisho rimwe irayobora nta muhungu n'umwe urajyaga muto numbuye nyine uwo nkubita imigerire ga kanizere wenda ko ari buze cyangwa yasubiye kuvuka aho yaturutse ahunze sha ibyo byanashoboka ese gakire ko ntacyo yamburanye ku niyo migeri kumba nakomeje kari ukwimukubita biraho byaba yagiye nsigiye ikigo kumva gakire ndi umwana mwiza ntagaruka nzajya mufata neza ntago byoroye naga naba ngenyine ndanagiye ngiye ndanakinze ngiye ndagiye ehehe zangweto zakitse twaziko zikaba cyacya manzi nizi
inkweto zatitse ndari manzi nimanukiye kugira ngo nzibakorere zirongera zisubire ibucyacya rwari 50 ubu nashyize kuri 30 ehehehe manzi nimanukiye rwarukweto bagucaga 200 wageze kwirana 50 manzi nimanukiye ndarudoda rukaba rucyacya nejo nirukikanza abamari Hey! Zangueto!